no kumonitoringa human violation izera mu giturage urumvikana siko yes uri ready yes no kuba tayari ndasaba buri musikaye wese kuba tayari mu nzira kuva tuvuye hano kurinda tugezeyo kugira ngo hatagira uduca mu cyu hagize ikiba ndashaka ko buri musirikare wese ari yakunguko bikwiye kandi mu buryo bwihuse turi ready yes turi ready yes aho ufite ikibazo kwese turi tayari yes salio tani fora out Rwanda indashikirwa rwose muri genzi intwari zese mihigo amazina yanjye nitwa Private wa CNS aba ndi mu butumwa bw'amahoro muri South Sudan tukaba dushinzwe kurinda umutekano muri Marakari bikaba bitarangira aho ngaho tukaba twifatanya no kwerekana uburyo kishobora kuba nk'umwana w'umukobwa ushobora kuba wakirinda mu gihe runaka cyo twita self defense mu buryo umukobwa ashobora kwirinda agiye kugira ihohoterwa akaba yabasha kwitabara tukaba tubasha no kwegera n'abandi baturage tubaganiriza mbese muri make dufitanye urukundo kandi akazi turabakora neza